kwa hano kandi abakozi b'Imana bakwiriye gufata neza ijambo ry'Imana no kurishyira mu bikorwa. Yesu aravuga ngo naje kuvura imitima. Unshama kindi cyo bivuga kuvura abafite imvune hehe? Haleluya, haleluya. Ninde uterwagira imvune mu mitima? Umutima. Hari umuntu muri mwe muri iteraniro uretse abana batoya batari bagira icyo bamenya utariwagira utari wavunika mu mutima? Ninde bibayeho nk'inshuro eshanu gusa? Icumi se? Ugende muzamu makumyabiri? Ijana? Umva, tugira intimba, tugira imvune. Yesu atangaza aya magambo. Haleluya. Umuhanuzi binyuze mu muhanuzi Yesaya avuga kuri Yesu ngo kuvura abafite imvune mu mutima, cyangwa se aje kubabwira icyamubayeho cyangwa se ibyamubayeho, ahubwo aho kugira ngo bamufashe gukira indwara, ahubwo bakamufasha kuyongera. Biba byagenze bite hatyo? Biba byagenze bite? Umuntu aje kukubwira ibibazo afite, ahubwo ni wewe ubaye uwa mbere wo kujya kubibwira n'abatabizi. Sinzi niba murimo kubyumva. Amen. Amen. Icyo gihe njyewe nihuzanira ikibazo ngakubwira ibibazo mfite, ngasanga wabibwiye undi muntu, ntabwo nzakufata nka muganga. Amen. Ntabwo nzagufata nk'iki? Nka muganga. Ndavuga ni uriya afite undi murimo. Bakozi b'Imana rero, ndagira ngo mwumve ko muri uyu murimo muhamagariwe musabwa guhumuriza imitima. Haleluya. Cyane cyane mwifashishe ijambo ry'iki ry'Imana, kuko muri Bibiliya harimo byose. Haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. Bakozi b'Imana, si byo? Amen. Imana yacu ishimwe cyane. Reka ndangize izi nyigisho mvuga ngo misiyo y'umukozi w'Imana mu nshamake ni iki? Reka dusome hariya mu Bakorinto ba kabiri ibice bitanu umurongo wa cumi n'umunani. Abakorinto ba kabiri ibice bitanu umurongo wa cumi n'umunani. Reka asome mu izina rya Yesu. Ariko ibyo byose bituruka ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo, ikaduha umurimo wo kuyunga n'abandi. Haleluya. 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 Umurimo w'abunzi ni iki? Abunzi basanzwe si uguhuza abafitanye iki? Abafitanye ibibazo. Amen. Haleluya. Abakozi b'Imana rero, iyo muhamagawe, icyo muhamagariwe ni ukuvuga ngo ni mube abunzi ku ijambo ry'Imana turisomye ngo ariko ibyo byose bituruka ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo. Imana yiyungira n'abantu binyuje muri Kristo Yesu. Duha Imana icyubahiro. Nabonye mumaze kunanirwa, ariko nta kibazo, ndarangije. Ibindi bisigaye ni mu ncamake rwose muhumure.
ikaduha umurimo wo kuyunga na bandi. Haleluya. Amen. Imana yacu ishimwe cyane. Imana ibampere umugisha. Bakozi b'Imana, torero mwese, nshuti bavandimwe, Imana yacu ni nziza, yakoze kuduteranyiriza hano. Reka nsabe umupastori umwe muri aba ngaba atambuke aze asenge Imana. Nyuma yo gusenga Imana mu nshamake mu gahe kagufi cyane, nsabe korari shyiremo indirimbo ngufi imara iminota nk'ibiri, ibifite ibice bitanu muririmbe kimwe, noneho tujye mu muhango nyirizina. Urakoze cyane. Uwiteka mwa Imana yacu, Data murengeza ubugingo, dushimye ko abanye natwe waturinze, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Isi yawe urukundo, ijambo ryawe riramanutse kandi rimanukanye imbaraga. Data rinde imitima ya benshi, ndasenze umanuke umugisha buri wese wumvise iri jambo, kandi wigaragaze ukora imirimo n'ibitangaza kugira ngo ubwo turusheho kunezerewa. Kubera dufashe muri byose Umwami, tugushimiye gahunda zatambutse, tukurangije ziri imbere. Komeza wari natwe muri byose, niwe n'iteka ryose, ngo Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.
imana icyubahiro twese duhagarare dusenge imana mana yacu mana nziza nukuri turagushimye cyane uhabwe icyubahiro wagize neza mana yacu dutoranyiriza uyu munsi kugira ngo duhurire hano muri iyi nyubako muri aka karere kugira ngo mwami twishimane na bene data abakozi bawe watoranyije kuva kera cyane batari baba n'urusoro mu nda z'ababyeyi babo izina ryawe nirihimbazwe mana nta kigusoba byose urabizi wari uzi neza ko kuri iyi tariki aba bene data bazaba bari gukorerwa uyu muhango ngushimiye ko wabaciriye inzira ibyabarwanyaga n'ibyabuze ariko wabikuyeho tugukomeye amashyi kandi tukuvugirije impundu uri imana uri rubasha nta na kimwe unanirwa niyo mpamvu ubwoko bwawe twese twicishije bugufi imbere yawe icyubahiro cy'umwana w'umuntu n'ikibure ahubwo hagaragare icyawe cyonyine nuko rero mwami imana yacu uyu muhango twawusengeye ariko ntidukorwa n'isoni kuza imbere yawe kenshi kuko uri umunyacyubahiro w'ikirenga wigaragaze rero iyi gahunda ukomeze kuyibonekamo cy'imana kandi mu mitima yacu akomeze kugaragaramo umunezero turagushimye ngaho komeza wiheshe icyubahiro mu izina rya Yesu dusenze imana reka nsabe iteraniro mwebwe mwicare abageni bacu rero bakomeze bahagarare biyemeje kuba bamwe mu bakozi b'imana bayikorera badacogora niyo mpamvu ndahamya neza yuko n'uwababwira ngo bahagarare isaha imwe amasaha abiri atatu babibasha nibyo ariko mugiye guhagarara akanya gatoya mugire ikibazo nshuti bavandimwe iteraniro mwese mwaje kureba ibyiza by'aba bagabo dufite ndetse n'abafasha babo ariko nabaza ni byashoboka ko muri iri teraniro habaho umuntu ubona umwe muri aba ngaba afite umuziro bityo tukaba twamuvana muri kandidatire yo mu basengerwa ibye tukabyigaho neza tukabisuzuma twasuzuma ibyo umureze twasanga bifite ishingiro
bityo no muri gahunda y'ubutaha akazayibutswa ariko nanone biragusaba kugira ngo atabara amasinde adafite ishingiro mwaba mufitanye ariko niba hari ufite ikibazo kuri umwe muri aba ngaba ndamusaba kugira ngo azamure akaboko ke atubwira ati runaka na nyira runaka ndumva ibyabo bidahagaze neza noneho asigaye twuzuze inshingano ese arahari iteraniro bashumba mu ndebere niba muri iteraniro hari wazamuye Jean Baptiste hari umwe uri kureba hariya nyuma Imana zose ndabona Imana yacishimo cyane uyu Imana icyubahiro ngo yikomere amashyi menshi cyane uyu mpamvu rero hari ibibazo bitari byinshi kubasengerwa kubusengerwa urasubiza ku giti cyawe ngira ngo ahari uhaye madamu akagufasha urwo rupapuro mu buryo bukoroheye mu buryo bw'ibibazo kuko ibyo mvuga biri naho ngaho ndasaba ko mujya mukugira icyarimwe kandi wivugira ibyawe ikibazo cya mbere kiragira ngo urahamya ko umuhamagaro wawe ukomeje kandi ko ugambiriye gukomeza kwitanga n'umutima wawe wose ukorera kandi ukoreshwa na Kristo n'itorero rye reka muhindukire murebe rira teraniro kuko niryo muza kubwira uko muhagaze gutyo ntihagire muza wica umurongo urahamya ko umuhamagaro wawe ukomeje kandi ko ugambiriye gukomeza kwitanga n'umutima wawe wose ukorera kandi ukoreshwa na Kristo n'itorero rye yego yego Muamera machine cyane. Mugiye kurera. Ese wemera ibyanditswe byera ijambo rizima Yesu Kristo umwami wacu ko ari we uhishura Imana n'urukundo rwayo ku muntu. Imana yacishimwe cyane. Kanongere mbabaze ikibazo murebe iteraniro. Mwongere mubabwire. Ese wemera ibyanditswe byera ijambo rizima Yesu Kristo ko ari umwami wacu ko ari we uhishura Imana n'urukundo rwayo ku muntu. Yego ndabyemeye. Bamera amashyi yemwe torero ry'Imana. Epfo ngiye kubabaza ikindi kibazo ese urabona ko ari inyungu zawe kandi wihaye intego yo kubyizera no kubyigisha murebe aba bayobozi ngaho musubize ntabwo nongera kuvuga amagambo umbisi kibazo yego nzabikora mubamera amashyi menshi cyane ndababaza ikibazo cya kane mbe nsigaje ikibazo kimwe asigaye tugane ku musozo w'iyi gahunda ese uremera ko
ese uremera ko uzakora umurimo ushinzwe hamwe n'abagenzi bawe witondera umurongo cyangwa amabwiriza ngenderwamo y'itorero ry'ukwizera mu Rwanda yego amwe n'ufashe n'imana nzabikora mumbwire rero yateraniro hepfo yego yego amwe n'ufashe n'imana nzabikora mukibareba mbabaza ikibazo cya nyuma uremera kubahiriza inshingano y'umupastoro wemera gutumwa ahariho hose kuyikorera aho ubyitondera mbere yo gusubiza iki kibazo banze byiyoneka reka mbanze ngisubiremo wumve kuko ibi ngibi uraza no kubisinyira tubike dosiye muri mu biro bya representation amen haleluya amen banze mubamere amashi menshi cyane kuri bya bisubizo by'ibibazo bine babaza ariko kuri iki cya gatanu cyo ndabagira inama kubyitondera nsabe n'abagenzuzi bandebere niba harimo abaza guceceka ku kibazo cya mbere kuko kirakomeye cyane uremera kubahiriza inshingano y'umupastoro wemera gutumwa ahariho hose kuyikorera yego ndabyemera kandi imana ibampere umugisha pe nari mfite ikibazo ko mutari buze wenda kubyemera ariko babampera amashyi menshi cyane muyibukire mubwire n'abayobozi mubwira musanze ko muzemera kuva hahandi muri twabatanga mitasiyo rero nabasubiye nimushake kuva uyu munsi nimubaye ibishariye oya n'ejo nimuyubashye ariko aha ngaha ntibirura birarura birasharira uzi kuva ibeteye bakakohereza iyeriko kurwana n'imihanda mwitonde ibeteye hararyoha haba hameze inkanga haleluya amen umupastor wemera gutumwa ahariho hose kuyikorera yego ndabyemera kandi ndasaba imana gufasha muri uyu muhango muri uyu muhamagaro haleluya mwongere musubiremo yego ndabyemera kandi ndasaba imana gufasha muri uyu muhamagaro mana iba umugisha bambera amashyirwa y'ibikorwa reka nsabe yamikeka ko bayizana hano abadiyakoni cyangwa se abandi bafasha Thank you.
muri kiganza cy'umukozi w'Imana bose mwiyeranje ku buryo buri wese agerwaho yaba ari umufasha cyangwa se umupastor Imana ishimwe cyane Haleluya babashumba turambitse ibiganza kuri aba bakozi b'Imana kandi kuva uyu munsi ntangaje ko wowe n'umufasha wawe murambitsweho ibiganza n'abashumba abakozi b'Imana b'itorero ry'ukwizera ndetse n'andi matorero duhuje ukwizera ubaye umupastori wuzuye muri iri torero ryo kwizera mu Rwanda saba iteraniro rwose kubamera amashyi Imana iguhe umugisha. Imana ikurinde kandi ikumurikishirize mu maso hayo. Imana ikweyereke kandi iguhe amahoro. Mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Reka nsabe Revera Yohane Revera Kaje asenye Imana nansaba n'abakozi b'Imana twese uko turambitse ibiganza kuri abakozi b'Imana tubasengera ariko Yohani asenga aranguruye asenge ngizina rya Yesu Mwami Mana yacu uri Imana nziza kandi uri Imana ikiranuka uyu muhango Mwami Mana yacu turaguhamagaye ng'Imana aba bene data n'abashiki bacu mwunga n'ubugingo inzishingano umushumba w'itorero ryo kwizera abahaye Mwami Mana yacu turaguhamagaye kujya kubana nabo ushugendane nabo mwunga n'ubugingo Ujuba kwa shwari ya mwiyoto mahure na kwa mwami mani ya chana Ujuba kwa nili ya mufukaka matawa ni wako kusha kina masawe Kani mwami mani ya chana Paulo wena ya siki ye Kipoteo ni shika na kushumba Eno wende tanja para jaga kuhisa Kwa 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 ya kwa ya Eno kwa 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 ya kwa Ujuba kwa ya kwa ya Ujuba kwa ya mwami mani ya chana Ama jana mwami ya aba bagipfukamye bakozi b'Imana n'umuke kure muhango sigaje akanya gatoya reka nsabe iteraniro mwese muhagarare kubw'icyubahiro cy'Imana murongera mwicare maze kuvuga interuro muri aya magambo icyubahiro nikibe icy'Uwiteka kandi icyubahiro cye kirera cyane
Kristo wowe mwana w'Imana wowe watambwe kubwacu witanze rimwe gusa akira abakozi ba ekiteraniro mwicare Amen. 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 Amen.